Yesu ashimwe, ni njyewe Apostle Ukuri Nkunda, Sister Ukuri Nkunda, ari Ukuri Nkunda, uko wanyita kose, Yesu ahabwa icyubahiro. Mba mbese muri minisiteri yitwa Ukuri Nkunda International Ministries, dukorera Canada n'ahandi n'ahandi. Haleluya! Aka ni akavidewo gatoya hajemo igitekerezo. Ijwi ryambwiye riti, ati se mbese nk'uko munyita ko ndi umubyeyi, iyi message ni iy'ababyeyi batita ku bana babo kandi bavuga ngo barakijijwe. Abapagani, umupagani buriya, umuntu udakijijwe buriya ashobora gukora ibyo ashaka, n'ubundi ntacyo aba yitwaza kuko ni umupagani nyine, urumva akora ibyo ashaka, arigenga. Ariko twe dukijijwe ntabwo tuba tukigenga, tuba dufite Imana, kandi Imana igira amategeko yayo. Abantu b'Imana bagira imbuto zabo n'ibibaranga. Haleluya! Ijwi rirambwira ngo we mubyeyi wataye abana, uvuga ngo uzi Imana, ngo ati inshingano zawe, warangiza gusa ugasenga Imana uvuga ngo ni umubyeyi, ngo ikwiteho nk'umubyeyi, umva kubura umwana wayo. None ni iyihe mpamvu wumva ko Imana y'umubyeyi izakwitaho nk'umwana wayo, kandi nawe w'umubyeyi utita ku mwana wawe yaguhaye? Uwiteka agira ngo ubaze icyo kibazo. We mubyeyi uvuga ngo ukijijwe, utita ku mwana wawe, wataye inshingano zawe za kibyeyi, none wumva ko Imana wita Data wa twese, ari we mubyeyi wa twese, ukaba uri umwana we ari kuvuga, yakwitaho wowe gute, kandi nawe waranze kwita ku mwana wawe nk'umubyeyi ukijijwe? Wibaze icyo kibazo, kandi nzi ko urabona igisubizo. Babyeyi bakristo dukizwe, Imana yacu twayibeshyeho, umubyeyi wacu twamwibeshyeho, ariko hari ikigenga Imana, kandi ibyo uhinga nibyo uzasoroma. Naho kwishinga abakubeshya, abatubeshya ibinyoma, abadayimoni bigisha amajambo ry'Imana kugira ngo bagendane n'amarangamutima yacu. Ariko nagira nkubwire ngo aho uri hose iyi message akaba ari iyawe, ukaba uri umubyeyi utita ku bana bawe, uko uryamye ubyutse udatekereza abana bawe, ari inshingano zawe ku isi, kandi uvuga ngo uzi Imana, kandi uvuga ngo urasenga iyo Mana, nagira nkubwire ko iyo Mana itakumva, ko kandi nutihana Imana izaguhana. Nutihana ngo wisubire, usabe imbabazi, wihane, ukore inshingano zawe mbere y'uko igihe kirangira.